Yes, sereka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenza mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isoso. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye, ureme umuse ya video kandi kuri buti tukura, ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi bigani. Hari kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 12 werurwe 2022 nibwo ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hatangiye kugenda cicikana amashusho ndetse n'amafoto y'inzego z'umutekano zirimo urwego rwunganira akarere mu gucunga umutekano DASSO ndetse n'abanyerondo abari bari mu gikorwa cyakoze benshi ku mutima. Nibyo tugiye kugaruka tubabwire byinshi kuri iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, akaba ari inkuru yakoze benshi ku mutima, akaba ari igikorwa cyakozwe n'abanyerondo ndetse na DASSO. Gusa abo bane natwe maze wumve byinshi kuri iyi nkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye, ureme umunsi ya video kandi kuri buti tukura, ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Mbere yuko tugaruka kuri iki gikorwa kidasanzwe cyakozwe na DASSO ndetse n'abanyerondo mu mujyi wa Kigali, reka tubanze tubabwire iyi nkuru nayo. Aho abapolisi basaga 108 bashyikirijwe impamyabumenyi nyuma yo gusoza amahugurwa abategurira kuba bari muri polisi y'u Rwanda. Ni umuhango wo gusoza aya mahugurwa wabereye ku ishuri rikuru rya polisi, Police Training School Gishari, riherereye mu karere ka Rwamagara mu murenge wa Gishari. Ibi bikaba byabaye kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 11 werurwe 2022. Aya mahugurwa akaba yasojwe n'umuyobozi mukuru wa polisi wungirije ushinzwe ubuyobozi n'abakozi DGP Jean Chantal, akaba yarari kumwe n'umuyobozi w'ishuri rya Gishari CIP Robert Niyonshuti, umuyobozi w'ishuri rya polisi riherereye Imajyanjye mu karere ka Bugesera, ASP Bartaremi Rugwiza Ngoga n'abandi bayobozi batandukanye muri polisi y'u Rwanda bakaba bari muri iki gikorwa. Umuyobozi wa Police Training School Gishari CIP Robert Niyonshuti yashimiye abanyeshuri barangije aya masomo ko bagaragaje ubushake n'ikinyabupfura mu kwiga iby'ingenzi bizabafasha mu kazi kabo ka buri munsi ko kwigisha abapolisi. Aho yagize ati, abapolisi bize amasomo menshi atandukanye kandi bayize neza, tukaba twizeye ko bazafasha mu mwuga wabo. Ni amasomo kandi yabongereye ubumenyi buzabafasha guhugura abandi bapolisi dukurikije uburyo mwayize neza, haba mu magambo no mu bikorwa. Turizera neza ko bizafasha abo mugiye kwigisha kandi neza. Yakomeje ashimira abarimu ko babigishije neza, bitanga icyizere ko nabo basoje amahugurwa bazigisha barumuna babo neza. Ibi bikaba bizarabaye ku munsi wo kuwa gatanu ku itariki ya 11 werurwe 2022. CIP Niyonshuti akaba yashimiye ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda bwabahaye inkunga yose ishoboka ngo amahugurwa agende neza. Anabizeza ko Police Training School Gishari bazakomeza gukora kinyamwuga. Akaba rero ari ibyatangarijwe mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda, ubwo aba banyeshuri 108 basozaga amasomo yabo yo kuzabafasha kwigisha abandi bapolisi. Reka dukomeze inkuru yacu tuje mu mujyi wa Kigali, ahakomeje kugenda havugwa inkuru idasanzwe. Ni igikorwa cyakozwe n'abarimo DASSO ndetse n'abanyerondo, aho ari igikorwa gikomeje kugenda gikagaruka ndetse kinavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Hari ahagana saa sita n'igice zo kuri wa gatanu tariki ya 11 werurwe 2021, nibwo uyu musaza muri kugenda mubona ku mashusho yarembeye ku muhanda atangira gucira ifura no kuva ibyuya byinshi cyane.
Muri icyo gihe abanyerondo na daso bakabayise bamugeraho batangira kumuha icyo kunywa n'icyo kurya bakeka ko ari inzara yatumye aremba. Izi nzego zishinzwe umutekano nyuma yuko zigerageje guha icyo kunywa uyu musaza ariko zikabona ntari bukubasha kugira ikintu na kimwe amira, ahubwo byose ari kubigarura zahise zitangira kumusukaho amazi kubera ko ari hari izuba ryinshi. Mu kumutabara nabwo bakaba ari nabwo hahamagajwe imodoka y'umutekano w'umurenge wa Nyarugenge imujyana ku bitaro bya CHUK. Aho rero byagaragaraga ko uru ari urukundo rudasanzwe izi nzego zari zifite. Uhagarariye daso mu murenge wa Nyarugenge Nyirigira Alphonse akaba yabwiye ikinyamakuru igihe ko uyu musaza bamugejeje kuri CHUK yarembye cyane, aho yagize ati tumugejeje CHUK arembye cyane kurusha uko twamukuyaha yatangiye kwitabwaho. Umubyeyi witwa Nzabagarura Marie Yvonne watabaje inzego z'umutekano we yavuze ko yabonye uyu musaza agiye gupfa ahitamo kumutabara no kumutabariza kugira ngo bamugeze kwa muganga, aho yagize ati njye nkimubona nagize ngo ni inzara, niyo mpamvu nagerageje gusaba abantu kumuha agafanta ariko mbonye byanze nahise ntabaza inzego z'umutekano zihita zimujyana kwa muganga. Akaba rero ari igikorwa gikomeje kugenda kigaruka ndetse kinishimirwa n'abantu izi nzego za daso ndetse n'abanyerondo bakoze, kikaba cyakoze benshi ku mutima. Si ubwa mbere inzego z'umutekano zo mu murenge wa Nyarugenge n'ubuyobozi bwaho bifasha abantu barembeye mu nzira barimo n'uyu nguyu wahuye n'ibibazo uyu munsi, dore ko hashize iminsi hari n'undi mubyeyi wo mu karere ka Rwamagana warembeye hagati mu mujyi wa Kigali bamuha ibyo kurya n'amafaranga yo kumusubiza mu ntara aho yari yavuye agiye kwivuriza ku bitaro bya CHUK. Aho kugeza ubu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abantu bakomeje kugenda bashima uburyo izi nzego z'umutekano zirimo daso n'abanyerondo bakoze igikorwa cy'ubutwari bakamujyana kwa muganga akaba yari yarembye ku buryo atashoboraga kugera mu modoka nk'uko muri kugenda mubibona, mukabona ko byasabye kumuterura kugira ngo bamushyire mu modoka maze ajyanwe ku bitaro. Akaba rero ari umusaza wari warembeye hafi mu nzira abantu maze batabaza izi nzego zikaba zakoze ibishoboka byose zimujyana kwa muganga. Ni byo gushimirwa ndetse ni n'igikorwa kidasanzwe. Ngayo nguko, reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe. Nkwibutse ko tubagezaho amakuru atandukanye abari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru nk'aya ngaya bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ngusabe nawe udukurikiye bwa mbere, niba ushaka gukomeza kurajya ubona amakuru yacu ku gihe ureba munsi ya video kandi kuri buti tukura ndetse no kukazogera ku ruhande maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bibane na